Kazo makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwa nange Habimana Abdu wa makuru ahagarariwe na Alphonse Twahirwa ikaze makuru yacyo muri ijoro tubabwire ko bamwe mu baturage batuye mu mujyi wa Kigali bavuga ko bifuza ko mu nama igihugu mushyikirano ngo hikwiye kuzaganira no kumusoro bavuga ko hukomeje kujya hejuru ndetse bakifuza ko iyi nama yazaganira ku bushomeri buri mu rubyiruko bukomeje kwiyongera ndetse ngo n'ikibazo cy'abana bo ku muhanda bakomeje kwiyongera muri mu mihanda inyuranye yo mu mujyi wa Kigali umuvugizi wungirije wa guverinoma avuga ko mu nama y'umushyikirano abantu bafite uburenganzira bwo kuzabaza ibibazo byose bifuza ndetse bakazatanga n'ibitekerezo Minati umugwaneza tugeze inkuru ku buryo burambuye nifuza cyaganirwa kuri iyo nama baterebera ku kibazo cy'imisoro nkatwa abacuruzi uyu mwaka inama y'igihugu y'umushyikirano iteganijwe ku itariki 26 kugeza kuri 24 mutarama harabura amasaha make ngo hatangire inama y'umushyikirano ku nshuro ya 19 bamwe mu baturage baganire n'itangazamakuru rya Flash bagaragaje ibyifuzo bikibangamiye abaturage bifuza ko byazaganirwaho muri iyi nama n'icyo numva nakisabira abantu bagiye kujyayo nabasaba yuko baganira ku bijyanye n'ihangwa ry'imirimo mu gihugu kugira ngo abantu bose bazashobore kubaho neza na bimwe mu bintu leta isaba gukora bizabashe gushyirwa mu ngiro ngiye nko mu nama y'umushyikirano ikintu numva bavugaho ni ikintu kitubangamiye muri transport twe dukora haba motari ikintu bita ubwishingizi sirimwe tukivuga si kabiri tukivuga sirase kuri moto irengeje imyaka 5 iri kugura 232 noneho kuri moto itarageza imyaka 5 iri ku 180 na uranzaga zifite ingaruka cyane leta ikintu twayisaba nuko hazayo twigigisha ukunze akabyumva eh bana ni benshi cyane abasenze terwa ni inzoga zikoretse mu buryo butemewe ariko twebwe icyo twasaba leta no gushyiramo ingufu n'urubyiruko abana batoya muri iki gihe nibo barimo kwinywera ziriya nzoga ngo ni ibyuma bashaka ngo kugira kuraje ariko ziriya nzoga zirica cyane nanjye ndabiza umushyikirano w'ejo batubabariye abayobozi bacu dukunda bakabyigaho byadufasha kuko biratubabaza iyo tubona abana turuta cyangwa se n'abaturuta n'abantu baturuta banywa inzoga ntibiyubahishe ubusinzi burahari no kuva umwana w'umukobwa ne ntago atinyuka kujya mu kabari ariko isaha arajya mu kabari cyangwa se agakora n'ibindi leta no kubafatira ingamba zikomeye kuko mbega urubyiruko runaniye ababyeyi cyane aho cyane twanabiganiye n'abaganga by'umwihariko Minisitiri w'ubuzima Dr. Isabel Nsanzimana avuga ko nyuma y'umwanzuro wo kugabanya indwara zitandura leta yagiye ikaza ingamba zirimo gushishikariza kunywa inzoga nke no kwisuzumisha izi indwara asanga bikwiriye kuba umuco twagiye dukora ubukangurambaga butandukanye cyane cyane nk'iby'ubusinzi bifite ingaruka kakanya ariko bifite n'ingaruka z'igihe kirekire hakazamo n'ibindi bishobora gutuma abantu nyine barwara izi indwara zitandura kubisobanukirwa ni kimwe ariko noneho ikindi twashyizemo ingufu cyane mu rwego rw'ubuzima kujya kwisuzumisha utarwaye ariko ubu bikwiye kuba umuco nk'uko abatwara ibinyabiziga bareba niba buri mwaka cyaranyuze muri control n'umuntu agaca muri iyo control ubushakashatsi buherutse gukorwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC bwagaragaje ko kuva mu mwaka wa 2013 kugeza mu mwaka wa 2022 abafite umubyibuho ukabije biyongeye bakava ku ijanisha rya 2.8% bagera kuri 4.3% kunywa inzoga byavuye kuri 41.3% bigera kuri 48.1% kutitabira gukora imyitozo ngororamubiri bigabanyukaho hafi inshuro 5 Ibi byose mu gihe byaba bikomeje ntibishidikanywaho nk'inkomoko z'indwara zitandura zihitana benshi mu Rwanda kwigira isa Flash mu mujyi wa Kigali arakoze cyane andi makuru tuyakomereze mu butaberaho ubushinjacyaha bwakomeje gusobanura ikirego cyabwo burega wahoze ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda Karasira Aimable uzaramba Alias Professor Niga uregwa ibyaha bitandukanye Karasira wagaragaye mu rukiko yambaye ibirenge yavuze ko Maître Vode Kaitana wafatanyaga na Maître Gatera Gashabana kumwunganira ariko ngo Maître Vode akaba atazakomeza ngo kuko kuva yamwunganira mu mategeko
atigeze ajya kumusura hafungiye ngo baganire ku rubanza rwe gusa Maître Gatera yamwijeje ko agiye kumushakira undi wasimbura Maître Evode Tojene ashimira Imana tugeze inkuru ku byo burambuye Karasira Aimable yakoze ibikorwa mu rukiko bisa n'ibikorerwa mu musigiti Aimable Karasira uzarambariye as professeur nigageze ku rukiko arinzwe n'abacungagereza babiri umwe muri bo afite imbunda yarafite akajerekani karimo amazi mu ntoki afite akadeka karimo impapuro ndetse na bibiliya yambaye ishapuri mu gatuza n'isaha ku kaboko akigera ku cyumba cy'urukiko asanzwe aburaniramo ku muryango neza isatereka hasa ku kajerekani karimo amazi akuramo inkweto zo mu bwoko bwa bodaboda yari yambaye umwe mu bakozi b'urukiko yamubajije niba kwambara ibirenge mu rukiko bitari kumubangamira Karasira nawe mu gusubiza ati hano mu rukiko warakoropye harasa neza kandi ubwo mero kubushize nabwiye ko nitwara nabi hano none ubu ngomba kujya mwubaha nko mu musigiti cyangwa muri chapeli ngakuramo inkweto Karasira aburana yambaye ibirenge inteko iburanisha Karasira igizwe n'abacamanza batatu n'umwanditsi w'urukiko binjiye mu rukiko ujijambo ubushinjacyaha ngo bukomeze gusobanura ikirego cyabwo ubushinjacyaha bwafashe umwanya bwere ku rukiko amashusho na kimwe mimenyetso butanga burega Karasira aho yagiye atambutse ibiganiro bitandukanye kuri YouTube habanje kurebwa amashusho yumvikanamo akanagaragaramo Karasira n'umunyamakuru wa Yesu w'Imana muri aya mashusho ubushinjacyaha avuga ko Karasira urwe yumvikana avuga ko genocide yakorewe abatutsi igihumbi kimwe 1994 itateguwe kandi FPR Rwanda itigeze ivuga ko genocide yateguwe kandi ko Karasira yavuze ko ihanurwa ry'indege y'uwari perezida Habyarimana yabaye imbarutso ya genocide yakorewe abatutsi ubushinjacyaha buti ubwabyo harimo icyaha cyo guhakana genocide kandi bigaragaza ko hanarimo icyaha cyo guhishingira genocide ubushinjacyaha bukomeza avuga ko Karasira ubwe yavuze ko FPR itavuze ku itegurwa rya genocide kandi na Tito Rutaremara yabyemeje ariko atari byo kuko ari raporo zitandukanye zigaragaza ko mu Rwanda habaye ibikorwa by'ubwicanyi bwakorerwaga abatutsi kuva igihe cy'umwaka 1990 urukiko rwahise rubaza ubushinjacyaha kugaragaza ibimenyetso by'uko FPR cyangwa ubu Tito Rutaremara kuba batarabivuze cyangwa barabivuze ubushinjacyaha mu gusubiza buti ubwicanyi bw'abatutsi bwakorwaga na leta y'uwahoze ari perezida Habyarimana kandi byanaganiriweho hitwaga abatutsi bitwaga ibyitso bya FPR gutegurwa kwa genocide byaravuzwe uwabivuze abihakana yazana bitangira ibimenyetso Karasira yahise yaka ijambo ararihabwa abwira urukiko ko genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ayemera kandi ko yateguwe ndetse namutwara abantu be kandi ubushinjacyaha butazagorwa ahubwo yazabwereka n'ibindi ubushinjacyaha bwakomeje bwerekana andi mashusho buvuga ko ari ikimenyetso wumvikana mu munyamakuru Ntwari John William uherutse kwitaba Imana aho yagendaga baza Karasira ibintu bitandukanye ubushinjacyaha buravuga ko muri aya mashusho wumvikanamo imvugo z'amacakubiri bishingiye kwivangura ndetse harimo imvugo zitanye abantu avuga ko FPR yari igizwe n'abagande ubushinjacyaha bukomeza avuga ko Karasira yavuze ko ba minsi bose cyangwa bajya kuri cadete ya gisirikare indeshya ari imwe ubushinjacyaha buti biriya byose Karasira yavuze ni imvugo zivangura abantu bishingiye ko umuntu ateye aho arimo gutanya abantu kandi nabimenyetso bifitiye none ba minsi niba baratorwa gashingiye ku ndeshyo ingano n'ibindi bivuze ko ari mamoko icyo ni kibazo cy'urukiko ubushinjacyaha mu gusubiza buti indeshyo ya minsi ikaba n'indeshyo y'abajya kuri cadete izengero ya tangaga zose ni ivangura rishingiye ku ndeshyo ubushinjacyaha bwakomeje kuvuga ko Karasira yavuze ku manza za gacaca ngari kuza abantu baburanaga muri gacaca nako reka tubyihorere ni ibintu twibikiye ubushinjacyaha buravuga ko Karasira yavuze ko mu gisirikare cy'u Rwanda bakomeye ari abagande nabyo ari ukwangisha rubanda ubutegetsi buriho bityo iyo mvuga ikaba ifite ingaruka mu guteza imvururu muri rubanda ubushinjacyaha buvuga ku cya Karasira aregwa cyo kudasobanura inkomoko y'umutungo yari afite ubushinjacyaha buravuga ko Karasira yari afite amafaranga kuri telefone arenga miliyoni 38 harimo arenga miliyoni 11 z'amanyarwanda hakabamo n'amayero yanyuraga kuri konti ye atabashije gusobanura uko yayabonye bikurikije amategeko ubushinjacyaha buravuga ko mu isaka ry'urwo kwa Karasira rwari mu biryogo mu mujyi wa Kigali basanze y'amadorari arenga 10,000 basanga y'amayero arenga 500 ndetse na miliyoni zirenga 3 atasho bigusobanura inkomoko yayo aho bayakize mu manyarwanda arenga miliyoni 15 atasobanura inkomoko yayo byemewe n'amategeko ubushinjacyaha buti Karasira yagize ubushake bwo gukora icyaha kandi abizi neza icyakiza ndonye ubushinjacyaha buravuga ko Karasira yahishe umutungo yaratunze abizi neza ko bigize ibyaha kuko ayo mafaranga yabaga yahishe mu dukarito tw'imiti ndetse no mu bifuniko by'amakaye ubushinjacyaha buti byose byaturukaga ku biganiro yakoraga bigize ibyaha aho yabonaga like views subscribe
akabona amafaranga mu buryo butemwe n'amategeko kandi yarafite amakoni mu mabanki atandukanye kandi akabikora bishaka. Karasira Aimable mu banyamategeko babiri bamwunganiraga umwe nakibikora. Bwana Aimable Karasira Uzarambareas Professor Niga arava ko Maître Vaude Kayitana umwe muri babiri bamwunganiraga kuva yatangira kuburana batigeze bicarana hamwe ngo bigure urubanza rwe. Cyakora Maître Gatera Gashabana nawe umwunganira yageragezaga bakabonana. Karasira ati ndagira ngo menyeshe urukiko ko Vaude Kayitana atakinyunganira kandi muri urubanza nzakatirwamo imyaka 100 bibaye byiza nabo ndi mwavuka muto uzi iby'ikoranabuhanga. Karasira akimara kuvuga ko azakatirwa imyaka 100 umucamanza ndetse n'abari mu rukiko basekera imwe amaranga mutima arazamuka. Maître Gatera Gashabana usigaye ari kunganira Karasira aho ijambo yavuze ko azamushakira undi mwavuka muto nkuko abyifuza kandi kubatakeri gufatanya na Ivode bitari ngombwa kuvugirwa mu rukiko. Maître Gatera yavuze ko iyo agiye gusura Karasira afungiye bitamwobera kuko hajyanye no kwinjira mu projecte n'ibindi kandi ugasanga bicaranye ariko ari abandi bantu bamagaze hejuru umuyobozi ushinzwe imibereho kandi bagiye bareka y'amajyepfo kwa mwijeje ko ruzabivuga no guharuswa urugero niba ikosorwa bya byakosorwa. Aimable Karasira Uzarambareas Professor Niga amenyekanye kuri YouTube akaba yaranahoze ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda icyarimwe umuvugizi wa hari Dr. Murangira arimo guhakana Jenoside niba nagindutse iburanisha rizasohoka tariki ya gatatu z'ukwakane uyu mwaka. Karasira avuga ku byo yarezwe. Inyanza mu majyepfo y'u Rwanda. 2024 RIB yafunze Kabera Vedaste umuyobozi ushinzwe imiyoborere myiza mu ntara y'amajyepfo akurikiranyweho ibyaha birimo guharuswa. Umugenzacyaha wakurikiranaga dosiye Vedaste aregwamo n'umugore we yo kumuhoza ku nkeke. Ibi byabaye nyuma yuko yahamagajwe n'umugenzacyaha kugira ngo yisobanure ku byaha aregwamo n'umugore we. Amaze kubazwa yatashye hanyuma yohereza umugenzacyaha amafaranga kuri telefone ye aherekejwe n'ubutumwa bumutumira ko bajya gusangira nawe nyuma y'akazi. Kabera Vedaste afungiye kuri station ya RIB ya Nyamabuye mu gihe dosiye ye iri gukorwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Ibyaha akekwaho uko ari bine. Icya mbere no gutanga idonke akaba ari icyaha giteganywa n'ingingo ya kane y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa. Igihano yahabwa aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo kiri kuva ku myaka 5 kugera kuri 7 ndetse akiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda yikubye inshuro kuva kuri 6 kugera kuri inshuro 5 z'agaciro k'indonke yatanze. Icyaha cya kabiri ni uguhoza ku nkeke uwo bashyingiranywe. Icyaha giteganywa n'ingingo y'147 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano yahabwa aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo kuva ku mwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2. Icyaha cya gatatu ni ugukoresha umutungo w'urugo ku buryo bw'uburiganya akaba ari icyaha gihanwa n'ingingo y'150 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano yahabwa aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo kuva ku mezi 3 ariko kitarenze amezi 6. Naho icyaha cya kane ni ugusenya cyangwa konona inyubako ku bushake utari nyirayo akaba ari icyaha giteganywa n'ingingo y'182 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano yahabwa aramutse abihamijwe n'urukiko ni igifungo kuva ku myaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva kuri 3 million ariko atarenze 5 million. Ubutumwa RIB itanga, RIB irongera gukangurira abaturarwanda kwanga ruswa no kuyirwanya ndetse no kujya batanga amakuru aho bayikeka kuko igira ingaruka ku iterambere ry'igihugu. Ruswa ntabwo ari nziza na gato, yangiza byinshi, yangiza iterambere, idindiza iterambere. Bigomba kuba inshingano za buri munyarwanda kuyirwanya. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry avuga ku muyobozi ushinzwe imiyoborere myiza mu ntara y'amajyepfo atawe muri yombi. Mu yandi makuru, bamwe mu bagenerwa bikorwa b'ikigega gishinzwe guteza imbere ibigo bito n'ibiciriritse bigeva bavuga ko abantu bakwiye guhindura imyumvire ku mikorere y'iki kigega bakakigana kugira ngo bahabwe amakuru yizewe y'imikorere. Ni nyuma y'uko hajya hagaragara amakuru atandukanye anenga imikorere y'iki kigega. Ubuyobozi bwa BDF buvuga ko byagiye biterwa n'uko ngo amakuru y'inkunga atatangwaga uko bikwiye kandi ko ariho bagiye bakura ibyo bihuha ndetse ngo bakaba barongeyemo imbaraga. Cyubahiro Gasabira Gada tugeze inkuru ku buryo burambuye. BDF
ni ikigo cyashyizweho mu mwaka wa 2011 na Leta y'u Rwanda ifatanyije na Banki y'Amajyambere y'u Rwanda BRD hagamijwe guteza imbere imishinga mito n'iciriritse kugera kuri serivisi z'imari. Icyakora ni kenshi hagiye havugwa ko amakuru atangwa n'iki kigo ku mikorere yacyo aba ari ibinyoma bituma bamwe bagitakariza icyizere. Ariko nanone nk'uko bivugwa na Benson Magambo uyobora BDF ishami rya Nyagatare, ngo kuba bamaze gukorana n'abasaga igihumbi kuva ishami ryatangira ni ibintu byivugira yuko bakora. Buriya iyo ari inkunga buri muntu wese uri muri chain y'inkunga irimo cyangwa field inkunga irimo aba yemerewe. Icyo bisaba ni ukumenya ayo makuru noneho ugatanga n'ibisabwa kuri BDF ahandi ibikurikira natwe tukabikora inkunga ukayibona. Tushabe Diana, Businge Rebecca, Kagarama Emmanuel na Uwantege Diana ni bamwe mu bahinzi n'aborozi bo mu karere ka Nyagatare bemerewe inkunga n'ikigega BDF binyuze mu mushinga wa SEDAT. Aba bafite imishinga itandukanye kwagura ibikorwa byabo ari nako umusaruro wiyongera. Imwe mu mpamvu nyamukuru yatumye batoranywa mu bandi baganira n'umunyamakuru wa Flash bamweretse uko inkunga izafasha kongera umusaruro nuko imyumvire ku mikorere ya BDF ikwiye guhinduka. N'inkunga igiye kumfasha kubona ibigega hamwe n'amazi hamwe n'ubwanikiro, kandi nkaba nari mbikeneye kugira ngo bimfashe kurwanya climatic changes ziza zigatuma sometimes imvura iguye ari nyinshi cyane tugira umusaruro munini ariko ko yatagira aho tuwuhunika bikaba byatuma duhomba ku isoko prices fall. Nimbona inkunga rero nzatera ubwatsi buhagije nanahinga bihagije kuko izi nkureba zirya ibi bintu duhinze zirya ibigori turabicopa zikabirya. Hari umuntu ushobora kuba yarabisobanukiwe nabi nangwa se akabibwirwa n'abandi atabibwiwe n'ikigo nyirubwite kugira ngo bibumve se BDF n'iki nangwa se fashije iki umuturage. Twe rero twarabisobanukiwe BDF nangwa tugoye yadufasha niyo mpamvu duhagaze neza gutya. Ibyo bababwira ntabwo ari ukuri, bigerereyo bazasanga ari ukuri ibyo bababwira kubafasha bazajya babafasha. Nk'uko bigaragazwa na Bwana Gasana Stephen uyobora akarere ka Nyagatare ngo imishinga yagiye iterwa inkunga na BDF yagize uruhare rugaragara mu iterambere ry'aka karere harimo no guhimirima abaturage benshi by'umwihariko nyuma ya COVID-19. Hari imishinga rero itandukanye dufite ijyanye n'ubworozi, ijyanye n'ubuhinzi, ijyanye n'ibikorwa by'abantu bafite ibikorwa by'ubucuruzi. Hari iyo twagiye dukorana ijyanye na economic recovery indi yo kuzahura ubukungu nyuma ya kibazo cya COVID cyabayeho. Mu mboni z'umuyobozi mukuru wa BDF Bwana Vincent Munyeshyaka asanga kuba hari abantu bagiye batakariza icyizere kigwa yoboye ahanini ni byaterwaga n'uko amakuru y'inkunga atatangirwaga igihe. Uyu muyobozi avuga ko bagiye gushyira imbaraga mu kumenyekanisha inkunga igihe zihari n'igihe zakoreshejwe zigashira. Ubu ngubu aho dushyize imbaraga no kwihutisha serivisi, ahubwo ingorane mbona kandi tugomba tujye twumvikana nuko wena niba tuzanye program irimo amafaranga runaka iyo arangiye tugomba kubibwira abaturage tukajya gushaka andi yaboneka nabwo tukagaruka tukabwira abaturage. Muri gahunda ya SEDAT BDF izakoresha asaga miliyari 5 muri miliyari 16 zizakoreshwa muri rusange ku mishinga itandukanye y'ubuhinzi n'ubworozi mu gihugu hose. By'umwihariko ariko akarere ka Nyagatare niko kungukira muri programu zitandukanye za BDF kuko gakoresha 50%.